Umaze igihe usenga, umaze igihe utakambira Imana kubera ko hari ibyari byaraguhetamishije umugongo. Umaze igihe utakambira Imana kubera yuko hari imisozi wabonaga imbere yawe ndetse yaranze kuvaho. Uyu munsi nkuzaniye amakuru meza. Gusenga kwawe kumviswe, Imana yumvishe gusenga kwawe. Niyo mpamvu igiye gukora ikintu kigaragaza yuko yumvishe gusenga kwawe. Iri ni ijambo ryo kwizereramo. Muri kumwe na Porofete Jiridasi. Ijambo ry'Imana mu Ngoma za Mbere, igice cya 4, umurongo wa 10, haravuze ngo: "Yabesi atakambira Imana ya Isiraheli ati: 'Icyampa ukampa umugisha rwose, ukagura imbago yanjye, kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze.' Nuko Imana imuha ibyo yayisabye." Imana ishimwe. Uyu munsi nawe Imana iraguhetamuye. Imana yumvishe gusenga kwawe, ndetse gutaka kwawe uyitakira. Ikoze ikigaragaza yuko wayisenze kandi wayitakiye, kubera yuko Imana iguhinduriye ibihe, ndetse ikagukuriraho bene iyo misozi wabonaga imbere yawe yari yaranze kuvaho. Ibyari byaranze kwemera, ibyari byaranze gukunda, uyu munsi birakunze, kubera yuko Uwiteka yumvishe gutaka kwawe ndetse no gusenga kwawe. Imana iduhana umugisha. Ngaho nezerwa, ngaho ishime, kubera yuko Imana iguhinduye ibihe, iguhinduriye ibihe nonaha. Imana ikumpera umugisha, Imana ikugirire neza. Reka dusenge Imana. Mana, ndagushimiye kuko uri Imana yumvishe gusenga kwa mwene data, ukaba uhinduye ibihe kuri we, ukaba umukuriyeho imisozi, ndetse ibyamunanizaga bikamutera guhangayika, bikamutera agahinda, bikamutera kwiheba ndetse n'ibindi, ukaba umwinjije mu munezero w'ubuzima bwe. Nushimwe kandi nuhabwe icyubahiro. Amen.